Nongeye kubatoza cyane mwese mukurikirana S20 Rwanda TV dutangiye isomo kwiga KUDODA season ya 20 episode ya 8 aho turi gukora ikanzu yacu muri kureba hano ikanzu ya marineri kastaratse nk'uko uri kuyibona no kuvuga ngo iyi video mbona ikoheretse y'umwenda wuzuye kugira ngo wowe ugiye kureba isomo bwa mbere nibura usobanukirwe turi kwiga iyihe modeli. Dore ni ikanzu uri kureba hano uko imeze imbere urabibonye, dore uko imeze inyuma mu mugongo, no kuvuga ngo iyi kanzu yoho ubundi hari amakatsi yadukora ngo tugashyiramo na mayipens, iyo ntago ari ngombwa. Iyi kanzu iratarate guturuka hejuru ni marineri, ariko ayo makanzu ni nkari wenda nk'amakanzu y'ababobu wara y'ibibaba ushyiramo utuntu k'utwepesi inyuma, ariko ingi ya marineri ho ntago ari ngombwa. Hoya aho ntago zijyamo. No kuvuga ngo rero izi ni ncamake ngiye gukorekana akantu ko kandi itegereze neza. Izindi zimwe mu ncamake zagiye ziragira modeli yacu cyangwa se izi zayiranga, hari nk'ibyo ubona ukabona warabibonye, hari nk'ibyo uruze kubona ukabona n'ibishyashya nturabibona. Ibyo utarabona rero nibyo dusigaje kwiga kugira ngo urusheho kugenda usobanukirwa buri kintu cyose hano. Sasa rero wewe mushyashya inama nakugira, ushobora kureba wenda uko nsobanura, wakumva bikunze muri kano gace ukajya gushaka episode ya mbere twatangiriye nakaba ari utangirira, kugira ngo urusheho kugenda ureba nawe akantu ko kandi wirinde gutaruka, kuko ugiye kureba ko tureba ibi ngibi nibyo duheruka gukora muri episode yabanjirije iyi turi gukora modeli mwarabibonye, ariko twari tumaze gukora agashumi kamwe n'ibi ngibi twarabikoze, nari ngiye gukora kandi gashumi. Iyi mishumi ihagaze ku ijosi ntabwo turayikora, gutera imifuka ntabwo turabikora. Urumva ko ibisigaye nabyo si byinshi ariko sinabikeya, nabyo zabigisha ukuntu batera imifuka ku ikanzu. Nyuma yaho tugenda gusifira mu bibone, hanyuma nyuma yaho dusoze. Dore nitugera hano ho gukuba hasi uzamenye ko dusoje. Iki nicyo kintu cya nyuma tuzakoraho, kandi nkubwira ati ntabwo ari kera ni vuba, nkubwira ati ntabwo tuzagera muri episode ya 20 hoshya, tuzagarukira muri 10 ntabwo nakubwira ari 10 kangahe kugira ngo utaza kwiyorohereza uvuga ngo mwereka ndindira zamaze agere ku musozo, kubera ko dushaka kuzajya kugera ku musozo ako kanya ahita hasohokera muri irindi somo, tugisoza hasohokera muri irindi somo. Dore ikanzu yacu izuzura imeze gutya, uyibona imeze gutya. Buriya ntabwo nasohora isomo ntabanje kubereka uwo mwenda wuzuye. Ahangaha mbagira ngo nshimaka cyangwa se wa muntu ufite amatsiko menshi ashakira ibibazo aho bitari, mwereke modeli yuzuye. Nugira n'ikibazo wenda ukigire kuri modeli uri kubona turi kwiga, wenda ubone n'urwitwazo da uvuga ati no muri dore bizuzura bifite ikibazo hariya namaze kubibona. Ariko hano mbagira ngo nshimaka wenda nerekane modeli yuzuye, noneho tugiye kuyiga nibura uzi modeli turi kwiga ihariyo niriya kanzu. Sasa rero ntabwo utinda, reka dukomeze aho twagarukiye. Hano mbasubije inyuma nk'amasegonda 30 kugira ngo nkwibutse neza aho bagarukiye. Ni ukuvuga ati twaba tugiye gufata agashumi ka kabiri, ariko tugiye gushyiramo modeli mwarabibonye. Akambere twagakoze twagiye dushyiramo ya marinda cyangwa se amapuri, na kano ka kabiri nako ngiye kongera nyashyiremo kwa kondi. Hano hambere habanza ni ukuvuga ngo guhinirinda woragereranya, ibindi byose birikora. Nimero ya WhatsApp, nimero ya groupe ngiyo, iyo nimero icamo hano kabiri, kugira ngo ndetse na ya nimero y'inkunga nabwo niyo yiyo ngiyo. Nimero zose nagiye nzigira imwe, kandi ikindi nshaka kugira ngo mbabwire, iyi nimero ntabwo ujya nyitaba iyo umuntu amamagaye. Murabizi neza ko hari abatubuzi baba barateye ubusanga guhamagara kabisa agahita guhakinga nk'isegonda rimwe, kandi nimero y'inkunga ubwo buri wese yatatekereza ngo buranga biriho amafaranga ngo ya danje ngo ya hatari. Ntabwo tuba dufite imibare uko byamera kose. Nimero nk'iyo ngiyo ntabwo wayitinzaho amafaranga, kubera ko haba hari abantu benshi bayitera imibare, ariko hagati aho sinjya nitaba abantu bamamagaye kuri ino nimero. Niba mushaka nyandikira kuri WhatsApp, byose bibere kuri WhatsApp. Kuyitaba haba harimo icyo nakita risike nyinshi zatuma mpura n'ibibazo nk'ibyo ngibyo nyine by'ubutubuzi bwa hato na hato kuri nimero y'inkonga. Urumva ko baba baduciye intege, kandi byarateye murabizi. Ni ukuvuga ngo rero hano nta gutinda. Ubusenga abatubuzi bajya gushakisha iyi turufu ntabwo mwayibona. Iyo mwanayibona ariko nacanye ku maso, buriya nanjye barantuburiye cyane reka, ariko ubu ngubu kabisa namaze gucana ku maso. Biragoye, ni ibintu baza kwitoza imyaka n'imyaka kugira ngo ufatishe byakugora. Sasa rero ni ukuvuga ngo hano nongeye gushyiramo irinda nka kwa kundi. Ni ukuvuga ngo wowe nk'uko nakoze kariya ka mbere niko ndibukore kano ka kabiri, sibyo? Ariko mu gihe uzi neza ko uri guhinira inda rya kabiri hariya, gerageza kwa kundi uba uri kuricengeza munsi rise nk'aho rikora kuri rimwe rya mbere. Hari ukuntu niba gihinnye munsi nk'uko, ni ukuvuga ngo ubwiza n'ububi hano kuri kano gatambaro iyo wamaze gushyira nk'amarinda biba bimeze nk'ibisa. Amarinda barimo kimwe, ubundi akenshi usibye wadari rateranyirizo riba rihari rikwereka ngo hano ni ku bubi, iteranyirizo ridahari riri nko ku ruhande, ushobora kwitiranya ubu ugahita ubugira ubwiza, cyane cyane ko hose haba hari agatambaro ko ku bwiza. Mu gihe tumenyereye ko umwenda iyo wawuhindurije ubona ko wasize igitambaro ku bubi,
ariko aho hose haba hasa. Ikikwereka ku bubi ni uko haba hari byateranyirizo imwe twasize hariya tujya gutera ipasi nababwiye ati murishyira hagati na hagati, ariko muri episode yabanjirije iyi ngiyi narababwiye ati ushobora no kurishyira no ku ruhande ho gato, ariko nturikoze ku ruhande neza kugira ngo ritazayunguka mu gihe cyose umuntu azaba yambaye n'umuderi igasa nkaho yegutseho gato, kugira ngo mu gihe gushishamo runo rudodo ntibiremere cyane. Kuko ahantu mba ndi kudoda ntihaba haremereye cyane, ariko haba haremereye gakeya. Nako gakeya rero hari abantu bunyine imashini zabo zitaba zubatse neza, uba usanga hari urwuma twagiye dusazamo cyane cyane nk'utubati cyangwa se ibyuma byo hasi muri buwate cyangwa se ipasi. Ibyo byose nagiye mbyigishaho abantu mukeneye kwiga uko bakora imashini, udusoma tworoheje bya bindi bikubaho buri gihe ugahamagara umukanishi ngo aza gukorere, nagiye mbyigisha. Nubwo harimo abagiye bandakarira nyine babakanishi babikoraga ati utwiciye isoko, ariko nagiye mbyigisha. Ukeneye kubyiga ujyana kuri YouTube wandikemo ngo iga gukora imashini part 1. Nuduce tutageze no mu 10, ariko nzasohora n'utundi no kuvuga ngo imashini yose tuzayiga akantu ku kandi, yose ku buryo kabisa n'umuntu yiguza ari nshyashya azamenya ukuntu yayifungira. Ariko nyine hagati aho ngaho ni ukuvuga ngo icyo usabwa jya ukurikirana buri kintu cyose nkoze, sibyo? Nshaka no kuzafata amaguru y'imashini yose nkayahambura, nkayahambura nkayatandukanya burundu, noneho nyuma nkayigira nkaho tuvuye kuyigura ari nshyashya, nkavuga ati sasa rero tugiye guteranya imashini, reka mbereke ukuntu bateranya imashini, sibyo? Nabyo ndabizi nzabibigisha. Urumva ko ibyo mfite kubigisha ni byinshi, ahubwo ibishoro nibyo biba bikeya, kandi biba bikeya kubera inkunga zanyu mugenza gakeya. Nk'ubu abantu mujya muri groupe muba muri kutugoboka, namwe murabizi amategeko n'amabwiriza, ariko ubundi inkunga rwose umva sinzi nimba mukiri kubitekerezaho, nimba mukiri kuyashaka sinzi kabisa. Ariko nyine ngewe buriya gihe ntekereza yuko abenshi muvuga ati abandi barabikora kambyihurire, nifite n'utuntu tw'utubazo. Ibibazo nta gihe bishira, nta gihe bishira, uba ugomba kugira gutya nawe kwitanga. Twakomeje hano turacyakora ya marinda yacu, ntabwo ndibuyasobanuraho cyane kubera ko nta byinshi mfite byo kuyavugaho. Ibyo navuze ni ibyo ngibyo, turayashyiramo kuriya kugeza dusoje. Ibi bintu ni ibintu uba ugomba kureba ukirinda gutaruka, kubera ko mu gihe cyose uri nko kwiga uri kumwe na mwarimu wawe, we uriyohereje gutaruka video ati dakanda hano bitaruke, ariko mu gihe mwarimu akubwiye ngo bikore so uzabitaruka gute? ngo wenda ngo ufatirane amahirwe mu gihe uyabonye, nimba ari gutaruka ubonye buryo utaruke, ngaho bikore ntacyo, ariko icyo nzi kiri kwihemukira. Wabonye ko ndugenda nashyiramo kabiri kugira ngo nyine amaboko yombi angane, ngewe ikintu ngo nashyiramo kabiri. Hari uwakarenze, hari uwashyiramo rimwe ni kabiri, ntabwo ari itegeko. Nk'uko amarinda atabangana yaba ku ikanzu yaba hano, ushaka washyiramo na rimwe, ushaka washyiramo igice bigukundiye, ushaka washyiramo 3, ushaka washyiramo 5, ushaka washyiramo 4. Ngewe uru urugero rworoheje kugira ngo tuno turinda nze kutubonamo n'ubundi ari twinshi, kandi nabwo atari manini cyane atari na mato cyane. Mbega gutya njye naseze mu rugero, kandi niba ubona udashimye ibinkoze uzakora ibyawe. Icya mbere ni uko njye nakoreze foromire, namaze kukwereka inzira y'uburyo uzabikoramo. Nawe ibindi bijyanye n'ibipimo, yewe nushaka uzakata agatambaro ugakatire ku 10, ngewe mu gihe nakatiye kuri 4 wowe ushyire ku 10, bimbwira iki se ko ntacyo bitwaye? Icya mbere ni uko wabonye foromire yo kuzabikoramo gusa. Kandi izi moderi nk'izi ngizi, hari indi moderi nshaka ko tuziga. Hari abantu bajya bambaza ngo ikanzu, ngo ziriya kanzu z'ibirori hariya ngo bazita gutera, n'amazina biba byanancaze, mwebwe muba muyazi kundusha. Ziriya kanzu zitaba zifite intugu ziba ziciriye hariya mu mabere, nyine uyambara igahita ifata, ntibagahita gute ndabyibagiwe. Ari amakanzu ashaka ko tuzayiga, cyane cyane ari amakanzu y'amatisi cyangwa y'ibirori, ukabona nyine gaciriye hariya mu gituza tu, kadafite intugu imbere n'inyuma. Abakobwa nyine cyangwa abamama kakambarira hariya, biba ari sawa cyane. Kariya gakanzu ni keza, nyine kaba karangaye ijosi hejuru, nta kintu na kimwe gihari. Arangwa ni amakanzu ngo y'ibirori cyangwa ya seremoni, niko mukunda kubivuga. Nawe ndashaka ko tuzayiga. Urumva ko ibyo kwiga ni byinshi, no poroje ni ndende, ahubwo ikibazo ibishoro. Ibishoro nicyo kibazo. Sasa rero hano ubona ko nyine gushyiramo ya marinda yacu, ariko ndenda kuyasoza. Kandi wibuke ko njya ukatazana udutambaro muri episode ya 2, agatambaro kamwe nakagize karekare kuko ariko nari nkabonye, akandi kagize kagufi ndakihorera. Ndavuga ati n'ubundi nikabaye kagufi, ariko ibipimo biraza kuvamo. Ntureba nk'aka ngaka ushaka gusanga ariko kagufiye, ariko icya mbere nuko nza kubonamo nibura 10. Urumva kabako nimba kwarapimye tugasanga ari 8, wenda kutiriye ari 1 cyangwa 2. Bibaye byiza nasagamo nka 12 cyangwa 11.
nibura nkagenda nsigamo kutire. Kwari ukuntu umuntu yambara agahita avuga ati akaboko ndumva kamfashemo rekuraho gato, icyo gihe rero za kutire ziragutabara. Kimwe nuko waba warapimye nabi wenda ukaza gukenera kongeramo nka kutire nk'iyo rimwe cyangwa kabiri, iza kutire ziragutabara. Wabonye hano 8 niwo nshakamo, ariko dore harimo 11. Bivuze ngo kuva ku 8 kugera kuri 11 ni kutire yose. Ubundi aka niko kanyakomba nyine ubundi nakara kandi wirani karekare nshobora kuza ukagabanya. Kanwa nawe nshyiramo akadodo ka kabiri gusa k'umurimbo, kubera ko nyirizina ntabwo ndafatisha ara kugira ngo hakomere. Nakubwiye ngo hano hantu hari uburyo ki ugomba kuhafatisha hagakomera, kuko usiyemo izi ndodo gusa hari igihe uvuga ati bisa neza nibyo ushaka, ariko buriya haba umva kereka wenda hakoresheje hari indodo twakoreshaga ibikapu kera. Ngiye ngikora ibikapu, burangiye kera natangiye kudoda nkora ibikapu, cyane cyane ku bikapu nandese zina cyane ahubwo binarenze. Niyo mpamvu ubu ngubu ibishoro nyine kuko bigenda biba bikeya, naho ubundi ibikapu nabyo ukaba tumaze kwiga. Mfite utumoderi kwishaka kugira ngo tuzige ibikapu by'abamama. Hari udukapu rwose umva wajyana n'ahantu rwose umva kwa kundi umuntu yitahira nk'ikirori afite agasakame. Njye ngahita kugura agakapu neza dukoze n'iyo mashini, ku buryo wakajyana mu kirori, wakajyana ku rugendo, wakajyana gusenga, abajya gusenga mugashyiramo na Bibiliya. Umva agakapu nk'ako urumva mutagira ngo ni ibikapu byo mu mugongo gusa. Reka hano nongeye guhita mfata ipasi ntere nyine ari amarinda mere neza ku murongo. Ubumvisha amaderi noneho n'ibi bikapu by'ibivarisi. Ibivarisi abamama nyine baba bitegura kubona ababebe bari mu zabukuru nyine muri biriya bihe byabo hagati y'amezi 9 n'8 birumvikana. Baba bakeneye ibivarisi byo gushyiramo imyenda y'abana bakajya no kwa muganga bitwaje ikivarisi. Biriya bikapu rero nabyo tuzabyiga, nabyo nzi kubikora. Hakazamo n'utundi dukapu turinganiye, hakazamo ibikapu byo mu mugongo, ibikapu batwaramo za laptop mu ntoki, hakazamo umva na twa dukapu bambara mu gatuza dusigaye twaraje tw'abasore n'abakobwa bakiri batoya. Bakaba dufite ngo umushomo mwe, dufite udufuka twinshi imbere. Ibaze biriya bikapu byose si biriya gusa, umuntu ngewe n'ibikapu by'amaporotamanje, yaba ikizeru yaba porotamanje ifite inguni, byose tuzabyiga. Urumva atari byinshi? Wewe umuntu ukunze ibintu by'ibikapu nawe icyo usabwa akanyenyeri, inkunga. Byose ni ibishoro. None tereka ngo basi reka buri inkunga, reba nk'iki gitenge aba ari amafaranga. Urumuri ruri kubonamo hano, amatara ari kwaka, umuriro uba waguzwe. Twakomeje umwanya niga nanjye mba ndi gukora hano. Buri umuntu none se umuntu nawe akeneye kugira akanakisha mu muhogo nyine kakamanuka. Birumvikana umuntu aba agomba kwifata neza nyine, wenda wirinde gukabya kugira ngo utaza kwica ibindi, ariko ntiwakora utariye, sibyo? Kandi ikindi nacyo gutunganya video. Simwabonye ko nigeze nakora n'ikiganiro ndi imbere ya mashini mbabwira ati dore ndimo kubitegura. Ibi ni ibintu mba narateguye, ntago ari ibintu muvuga ngo ibya bintu ngo nkora ntabirimo neza. Ntago wagura mashini kuriya wenda ngo na kamera hafi n'ibiki. Ibi bintu utariseriye yo kubikora neza, ubyiteguriye. Ni ibintu baza gutegura uvuga ati bino bintu nta gahunda afite yo kubivamo, kereka habaye impamvu yindi wenda yatuma ntabikomeza, naho ubundi mbirimo. Simwayibonye ko nakoze ikiganiro n'imbere ya mashini ndi kweditinga. Byose mwagiye muyibona. Ngamba ndi gutera ipasi neza, shyiramo akadiro karinganiye. Umuntu ushyiramo umuriro mwinshi ugasanga umuriro wawe utwitse indodo. Hari umuriro cyane ibishanje. Naraye babwiye twigira ibara ry'ibishanja, ndabagira ati umaze gukora ibishanje kuko haba harimo utuntu tw'utudodo twinshi, hari ukuntu dutera ipasi kugira ngo ibishanja biryame. Rero hari umuntu ukoresha igitenge wenda ngo kidashada, akihutira gufata ipasi agashyiramo umuriro mwinshi ngo igitenge cyanjye ngo ntago gishye. Umva ruriya rudodo rwonyine ruba rurimo, ruba rumeze nka doburiraniro. Ukozaho ipasi ruhita rushya, kandi iyo ruhiye uhita ujya gusubiramo. Tayari aho zagiye zishigenda uzikuramo ushyiramo izindi. Ngayo baze wowe wihutira gushyiramo umuriro mwinshi. Rero ujya witondera ipasi cyane. Umva indodo n'ipasi birazirana cyane. Nako indodo n'umuriro mwinshi mu ipasi birazirana, indodo zihita zishya. Buri mu mpamvu umuntu atera umwenda agashyiramo umuriro mwinshi nk'amatesa cyangwa n'ibiki, nuko indodo zitaba zigaragara. Indodo ziba zihishemo imbere, gushyuha gusa nta ribi, ariko iyi pasi ikozeho uba umeze nkaho ni nko gufata parasitike ugatedera mu muriro. Tayari ihita ishonga. Indodo ngo ruhita rushonga, uhita ubona rushonze rugashyira ukagira ngo ni parasitike. Ni ibyo ngibyo uzabigerageza urebe. Utazica umwenda w'abandi
ngo Valence ngo niwe ubikubwiye. Twakomeje aha rero no kuvuga ngo nyuma yo gukora modeli yacu ngiye kuza hano ku bipande byacu yaba icy'imbere n'icy'inyuma mbiringanize neza kuriya ncisha akantu k'agapasi kugira ngo bigororoke cyangwa se niyo nabiringaniza gusa hanyuma ipasi by'ipasi bikaza kuza nyuma. Ni ukuvuga ngo ubugomba kwiranja ukabikora bifite isuku kandi binoze. Kandi mu gusirifira na kano gatambaro umuntu aba yadubuje k'imbere nako ubugomba ugasirifiriza. Njye ntabwo nzagasirifira muri video, nzasirifiraho nzakenera kubereka gusa, naho ubundi hano imbere hose bagomba kuhasirifira. Hano ku mpande rero ndimo ndafatishaho ikidubuzo neza nkakirambikaho hariya, ngahita nza hano ku mpande ngakeshamo akadodo. Subscribe neza ariko wayikoze, dore mba mbikubwira mbikuyobotsa, ntukazajya ureba video gusa utarashyigikira kuri subscribe, kandi ikindi nimero ya groupe naho ngiyo. Nizere ko na groupe nawe wayigezemo. Wabibonye ibi bintu biba byoroshye rwose, reka nkubwize ukuri. Iyi kanzu iyi ngiyi nta mikomerere yayo pe, ni ukuri no kanzu iroroshye. Ibintu byo gukata nugu nta kudubura birenze, nta umva si uko ari mariniyeri se gusa na turiya tuboko tumeze kuriya n'ibyo nta bindi. Modeli ikomeye koko. Iyi modeli wayigiranye n'ikote, yavuze ko tuzasozereza muri 10 ikote twarasojereje kuri 59 harya. Ngahibaza hano ko 59 ubu kuri YouTube channel yacu ubu dufite ubushobozi bwo kuba dufiteho isomo ry'ikoti. Urumva revo turiho. Ibintu bitegurwa n'abantu bake. Kuba wategura ikoti akantu ku kandi, buri shusho buri kintu cyose ukoze ugikorera amashusho ukaba urifite kuri YouTube channel rwose. Ikoti akantu ku kandi nta gutaruka. Episode 59 ahangaha rirahari. Ikoti ryiza cyane. Hari uwambajije ati se ririya koti ni iry'abagabo ni kuri barimeze. Tegereza iry'abagabo naryo tuzarikora, kandi nkubwira ati reka dusozereze hano season ya 20 episode ya 9 nticikwe, kandi nkubwira ati umenye neza ko wakoze subscribe. Kandi ikindi nimero y'inkunga ngiyo, iyo nimero niyo ya groupe, niyo y'inkunga, niyo umuntu banshakiraho, byose nabigize nimero imwe hatazabaho no gushidikanya. Kandi nkubwira ngo amazina ni Valence, nanjye ubwo nitwa Valence Made in Rwanda TV. Ubwo tayari urumva ko byose arebemo, uvuga ngo system mba nayihuje, urumva ko hano ntiwapfa no gushidikanya. Sasa rero kandi nta ugomba kumenya ko ari ukuri, kuko ntabwo najya kubeshya mu bintu nk'ibi ngibi rwose. Reka ibi bintu se ugiye kubeshya urumva wavaho ukajya. Ni ukuvuga ngo rero bye bye, ndabakunda cyane, ibyiza biracyaza. Episode ya 9 nawe reka nze nisobanure, hanyuma dukomeze n'amasomo yacu buri munsi n'uduce tubiri.